Allo. Uko mwana wangu. Makuru muzehe. Harya kagahene kanjye bari bagatera inda nako bari bakabangurira. Ese ntabwo bakubwiye karahaka. Mwana wawe kaciye ikiziriko karagenda kajya kona imyumbati y'abandi kabyimba inda mwana wanjye twarakabaze ku munsi mukuru. God have mercy upon us. Muzehe mwandiriye hene urimo satani. Twarakabaze niko twariye mwana wawe. Ubwo se urumva bitarahuriranye n'umunsi mukuru mwana wawe, ubwo urumva tutaratomboye. Twarakariye mwana wawe, twarakariye. Ako kinyoka atakubwira gira ushaka kandi ukohereze. Nyohereza nayo muhirye akarya umuco kunywa tinda ndetse imbere mwana wawe. Ndabogeza ko ari mwana wawe. Oya ndebera nawe ubona inyanza rwamutegereje nta kintu ndi gusoma n'inzoga ya se basi yunywaho nka bubiri cyangwa butatu gusa twe turanywa iki? Icyatumye mbahamagara muzi yuko mfite n'inzoga ya mibe kandi mibe. None se amibe uyu ni umuti w'amibe? Amusiteri ni umuti w'amibe? Abana murazana amafaranga naka nari nkikopesheje. Turashize none. Ugiye kwa muganga ejo bundi barakubwira ngo urwaye ikihari. Amibe. Amibe ngo na diyabete. Na rusoka ya hano mu mbavu. Wa mutsi uzamuka hano gutya mu itako uzi ko ntagendaga neza. Ndabizi. Iyi rusoka rero yazaga igasoka hano. Kandi ntabwo uzi ko inzoga nazo ziri muri ibyo ngibyo bitera izo ndwara. Oya zivura amibe mwana wawe, ariko mwana wawe. Akako kwa wamerera kari kasize yo. Ahubwo reka tuve mu none. Yego. Nagira ngo nkubwire. Shambwira vani ibireye mu kazi muzehe. Maze iminsi nk'itatu nanywa ku gacupa. Amenya nka bibiri aho ngaho sha mwana wanjye. Bibiri byinshi by'amabuye. Yewe ukanyoherereza kuri telefoni cyangwa guhamagara. Ibiro amafaranga? None se ya sambu ntabwo ukifitera imwe yo hepfo y'urugo. None se wayigurishije hanyuma ukanyohereza amafaranga nanjye nkahita mbona ibyo bibiri ushaka nkabikoherereza. Ngo ngurisha icyo acana wakuki. Agajambo kanjye se mwana wanjye kigaranye njye nkagurisha. Noneho rero nimba ubyanze gutyo ngwino dufatanye kurimbura amabuye hanyuma nawe ubone ibyo bibiri ukeneye. Allo. Nageze Gisenyi ku muhanda. Ariko Gisenyi ku mazi ho ntabwo ndi kuhabona. God have mercy upon us. Ndangira Gisenyi ku mazi. Unuko imvura itaguye. Ntawe urambewe. Kamaze bose ko wicanga. No. Urimo satani. Akira banzo ugatamire uririmba twumve. Subwo rese iraturuka mu ndara. Izwi. Namwe tumutoji nyokori tunabaye umuyo kuhana mbatindi mwoje bambe mubana mu bantu. Oh! Oya damuze. Garuka. Utazahura turi kumwe. Ase ni kirayi muhaye bahu. Umva. Indirimbo ya inkozeho pe. Yesu we. Umva. Urimo satani. Byuka. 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 Ngaho icara. Yesu. Wumva swinge mu mwoyo. Uri umuhanzi ndashaka yuko uririmba indirimbo igendane na beat ugiye kugucurira. Beat ugiye kuncurira? Kunimugera mu ijuru tuzavuga yuko. Biyahuye ariko nkaba mpageze. Njyewe ndi muzima ndashima Imana. Mukingure twinjire ng'ijuru twahageze. Biti nayisize. Wayisize. Ubwo ni ikosa ribayeho. Nzaguha biti y'iminota 3 uririmba indirimbo y'iminota 5. Ariko producer azabigorora indirimbo yanjye ayihine. Azarinda kubigororera iki we wabigoroye? Azayihina indirimbo ayisunike ayikunjakunje gutya ise nk'iyegerana. Kunjakunje turebe. God have mercy upon us. Aro. Yego. Ugize tuvugana. Yego niwe. Asha, umva nkubaza akantu gato. Yego. Ese nyoka aracyari mwiza nka kera mwa. Mine. Aracyari mwiza. Ni mpamvu mbikubashije. God have mercy upon us. Nagira ngo nindi kugira ngo twibere inshuti mwabo. Nta kibazo da. Nimba nyoka akiri mwiza. Asonde kuki uri gukomeza kubimbaza? Mbwira aracyari keza. Mama wawe. Mbwira nimba nyoka akiri mwiza sha, mbwira. Hanyuma aragira ngo bigende bite? Ndi kugira ngo twibere inshuti zisanzwe bagore n'akantu. Iryo ni irari wa rusaza wareka iryo ni irari. Abana bishigiye kubasazira. Aro, ni kuri polisi turimo kuvugana ra. Wowe tuvugana urinde uherereye hehe? Batwibye. Urinde witwa nde? Nijoro badusahuye nijoro. Yego. Ariko nabonye umuntu witwa Jimizo. Sibyo yuko tumuzi kuri YouTube ariko ntabwo turamubona gutya mu muhanda. Utuye mu kahe karere uherereye hehe mu murenge? Akarere k'Uburasirazuba umurenge wa Kayonza niho mperereye. Bose batwibye nta n'ikintu badusigiye nyamuneka. Uherereye hehe? Vuga amerekezo yawe neza. Ni Kayonza. Mu wuhe murenge? Vuga umurenge. Ni muri Kayonza gusa namubonye afite isura yiwe namubonye ndamuzi kuri YouTube yitwa Jimizo. Jimizo? Ni Jimizo niko yitwa. Hanyuma so Jimizo yabibye iki n'iki? Uwo Jimizo yatwaye amapaki 10 y'amakaroni. Atwara akawunga udufuka 3 ariko ntago tuza ahantu yahise arengera. Na bibero y'umwana arimo amata nayo yayijyanye. Okay.